ni amakuru ubona ko ari gukomeza kubabaza abantu n'ubundi ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Abantu benshi bamenye iby'urupfu rw'uyu mwana w'umukobwa, benshi bari kwifata nk'isomo rikomeye cyane, anariko abantu benshi bari gukomeza gusuka amarira. Ese ni ukubera iki abantu bakomeza kwikanyiza, ugasanga barigira abantu? Donc baba sinzi ukuntu ndi kubyumva. Ni urupfu navuga ko rwasize isomo rikomeye cyane, ku buryo no ku mbuga nkoranyambaga like abantu benshi bari kwiga isomo ryo kwiyoroshya, bitewe n'ukuntu uyu mwana yaje kuza kuba yakwitaba Imana. Reka mbere y'uko nkugezaho iyi nkuru, nkurarikire ubanze udukurikire, niba utarakanda subscribe ubikore, kugira ngo nitujya dushyiraho inkuru zigiye zitandukanye wowe ujye uba mu wa mbere bagenda bazikurikira gatanu kuri gatanu. Ngira ngo urabizi neza, amazina yanjye nitwa Shadu, iyi ni Shadu 250 TV. Reka nkwereze ikaze muri iyi nkuru irambuye iri gukomeza kugarukwaho ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, aho abantu benshi bari gukomeza gusuka amarira. Ese ni iki cyishe uyu mwana w'umukobwa? Ese byagenze gute? No kubera iki nkuru abantu benshi bari gukomeza gushenguka imitima, abantu benshi bazi uyu mwana w'umukobwa bari gukomeza gusuka amarira. Uyu mwana w'umukobwa yitabye Imana yari afite imyaka 17 yonyine. Uyu mukobwa Benitha yavutse mu mwaka wa 2006, ngira ngo ni ku itariki ya 8 z'ukwezi kwa gatatu mu mwaka wa 2006, ngira ngo yari amaze igihe gitoya cyane. Abantu mwe birababaje cyane. Uyu mwana yavutse muri uyu mwaka yitaba Imana ku itariki ya mbere z'uku kwezi kwa gatatu muri uyu mwaka w'2023. Uyu mwana uri gukomeza kubona ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, abantu benshi basuka amarira, abantu benshi bapostinga uyu mwana bavuga bati bimeze gutya, bimeze gutya, benshi bati turababaye cyane. Ese yaba yarazize iki? Amwe mu makuru y'ibanze dufite, hari impanuka ejo bundi numvise yabereye ku Kinamba, ubwo ni ku itariki ya mbere. Uyu mwana w'umukobwa yaguye muri iyi mpanuka. Ayo ni amakuru y'ibanze dufite. Bidakuyeho ko uramutse ufite amakuru yisumbuye kuri aya ngaya, ushobora kutubwira muri comment, ukatubwira uti mu by'ukuri njyewe mfite amakuru aya ngaya kuri uyu mwana, ese twari duturanye, byagenze gutya, byagenze gutya. Gusa amakuru dufite nuko uyu mwana yazize ngo impanuka, donc impanuka yabereye ku Kinamba ariyo yaje kuza kuba yamuhitana, impanuka yabaye ku itariki ya mbere z'uku kwezi kwa gatatu. Umwe mu bakoresha imbuga nkoranyambaga, ngira ngo urabibona kuri iyo screen yawe, yagize gutya agaragaza uburyo donc afite agahinda cyangwa se atewe agahinda n'ukuntu Benitha yaje kuza kuba yakwitaba Imana amwifuriza iruhuko ridashira. Mu magambo yaje kuza kuba yakoresha yagize ati ati ku isi si watu pe abantu beza ati nibo bapfa, uyu mwana niwe bagongeye ku Kinamba. Abantu ubuse none se bo nk'uyu mwana w'umukobwa ubuse yarazi ngo none se ubwo yarabizi se? Ntabwo yarazi umunsi we, ntabwo yarazi ngo nzataha ryari? Ahubwo byambi nakubwiye ngo kwiga kwiyoroshya tugakunda bagenzi bacu nk'uko twikunda, ni ukuri nicyo kintu gikwiriye abana b'Imana. Reka dukundane mw'abantu, ntawe uzi umunsi wiwe ndetse n'isaha, ntawe ubizi. Uyu mwana n'urupfu yaje kuza, ababyeyi biwe bababaye cyane, inshuti abavandimwe mw'abantu. Ariko nubwo turira hari ahantu tuzagera, hari ahantu tuzagera mw'abantu mwe. Njya nkunda kubakumbuza ijuru mu nkuru zose mbagezaho, njya nkunda kubakumbuza ijuru muri kumbure. Hari ahantu tutazarira, hari ahantu tutazababara, hari ahantu like tuzajya heza, tuzahura twishimye. Kandi aho hantu ubwo ni mu ijuru, ntabwo tuzongera kubabara.
mu byukuri tuzongera guhura n'abacu twabuze, tuzongera duseke, tugire ibyishimo. Niyo mpamvu ntabwo tugomba guheranwa n'agahinda, ntabwo tugomba kubera ko tuzi ko abacu twakundaga, abacu twabuze, tutifuzaga ko badusiga hari aho bari, kandi abantu bari ni heza. N'abantu mwe birababaje cyane. Ni inkuru ubona ko ku mbuga nkoranyambaga rwose abantu benshi bari kugenda batanga ibitekerezo, abantu benshi bamenye uburyo uyu mwana w'umukobwa yaje kuza kuba yakwitaba Imana, kandi afite imyaka mikeya cyane, imyaka ngira ngo 17 n'imyaka mikeya cyane, ku buryo abantu benshi bari gukomeza gusuka amarira. Inkuru yatanzweho ibitekerezo byinshi cyane ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Hari uwagize ati Imana imuhe iruhuko ridashira, undi ati rest in peace, undi ati birababaje cyane, ati birambabazeje nukuri, ati Imana imwakire mubayo, undi ati rest in peace, ati yo sorry nukuri pe, ati nubwo njyewe ntamuzi ariko arambabaje cyane, Imana imwakire mubayo. Undi yagize ati urupfu rw'uyu mwana ati birabe atari amaruzi, ati kuko ishyari ryariyongereye cyane. Undi ati ni hatari gusa, Imana yakire mubayo uyu mwana w'umukobwa, ati kandi Imana imwiruko ridashira. Yagize ati yo Imana imwakire mubayo, ati yaruhukire mahoro nubwo bigoye kubyakira. Yagize ati rest in peace, Imana ikwakire mubayo mukobwa mwiza. Undi yagize ati ko wagira ngo ndamuzi se uyu mwana, ati nukuri Imana imuhe iruhuko ridashira. Undi ati numvishe ko yazize impanuka, ati nukuri Imana imuhe iruhuko ridashira. Undi yagize ati ubwo wasanga kandi ari amarozi, ati mbega abantu babishana, ati uyu mwana w'umukobwa apfuye, nukuri ababaje abantu benshi cyane. Ngira ngo nkuko nabikoga amakuru dufite nuko yaba ari impanuka yabereye ku Kinamba ku itariki ya mbere z'ukwa gatatu, abantu benshi bari gukomeza kubaza ngo uyu mwana yazize iki. Undi ati rest in peace Benitha, ati God stay in paradise. Undi ati ndakwibuka uburyo disi wagiraga urukundo, ati nukuri twizeye ko uruhukiye mu mahoro. Undi ati rest in paradise. Undi ati Imana imukwakire mubayo mama. Undi ati tugiye tukigukeneye pe, ati wiruhukire mu mahoro mukobwa mwiza Benitha. Undi ati sha nukuri uzagereyo amahoro. Undi ati ese uyu koko ni Benitha ko mbona muzi, ati nukuri Imana imwakire mubayo, yari umuntu mwiza cyane. Ngira ngo ni ibitekerezo byinshi cyane, ati nkuko ridashira muvandimwe, ati wari umuntu mwiza cyane. Ngira ngo ni ibitekerezo byinshi cyane biri gukomeza kugaruka kuri aya makuru navuga ko ari inshamugongo, ibintu byaje kuza kuba byaba kuri uyu mwana w'umukobwa. Navuga ngo muri iyi minsi baravuga ngo ntabwo yari donc yari yujuje imyaka y'ubukure, imyaka 17 n'imyaka mikeya cyane 18 ingahe byibura, nubwo yakwitaba Imana ariko akuze, donc isi ayiriyeho. Ariko like ngira ngo ababyeyi bazi ukuntu gukuza umwana bigora, biragora cyane. Yari akiri mu mashuri, yari akiga, yari u Rwanda rw'ejo, n'abantu mwe birarenze cyane kubyakira. Uburyo uyu mwana w'umukobwa yitabye Imana, uburyo like apfuye, bishenguye abantu benshi cyane. Ni iyo nkuru nari naguteguriye. Mu byukuri reka mbanze nkubwire ngo niba utarakanda subscribe, kandi subscribe, like, share ndetse na comments. Hanyuma ariko kandi niba koko uyu mukobwa yarazize impanuka nk'uko abantu bari kugenda bavuga ku mbuga nkoranyambaga, reka abashoferi nk'uko umuvugizi wa polisi ishami rishinzwe umutekano mu muhanda SSP Rerine agenda mu byukuri agira inama haba abashoferi, abanyamaguru gukoresha umuhanda neza, bubahiriza ibyapa byo mu muhanda, amategeko y'umuhanda. Aho ndavuga abashoferi kugenda mu muhanda neza, ndetse n'abanyamaguru bakagenda mu tuyira twabagenewe neza. Reka mu byukuri abashoferi bagiye bubahiriza ibyo bintu usanga polisi y'u Rwanda yibandaho kugira ngo impanuka zitware ubuzima bw'abantu zigabanuke, ndetse n'abanyamaguru bige kugendera mu muhanda neza. Niba agiye kwambuka akareba niba koko ahantu yambukiye niba ariho, akareba no kureba hepfo na ruguru kugira ngo urebe ko niba koko nta modoka iri buze kuza kuba
ya kugirira nabi ibintu nk'ibyo ngibyo. Reka aya mategeko polisi y'u Rwanda igenda ishyiraho cyangwa se n'izinama inzego z'ubuyobozi zigenda zitanga, mu by'ukuri tujye tugerageza, doko nabivuze ngo ni ukugerageza, reka tujye tuzubahiriza, kuko aba ari byo ibintu batubwira, aba ari byo kandi aba ari ukwirindira amagara yacu. Ngaho reka njyewe dukomeze twibanire n'umuzindi nkuru.